Maguru Kofi ubundi ni izina ritavutse uyu munsi, ni izina ryabayeho mbere ya Jenoside. Mu bo twibuka harimo Sakumi Anselme, ari nawe ari n'umubyeyi, akaba ari n'umubyeyi wanjye. Akaba ari Sakumi Anselme ari we wari ufite uruganda rw'amagare mbere ya Jenoside, rwanakoraga amagare icyo gihe yitwaga Maguru. So muri siporo twabanyemo na papa cyane, yari amasiganwa y'amagare. Kubera yuko yari vice president wa federation magari ya Ferwasi mbere ya Jenoside, akaba yari n'umuterankunga w'amakuruse y'amagare. Ni ukuvuga ngo rero ibihe byiza byinshi twagize twabigiranye na papa mu makuruse, kuva muri nka Tour du Rwanda yo muri 1988, Tour du Rwanda 1989 na Tour du Rwanda 1990. Ntago dushaka yuko ikirenge yateye n'ubushake yashakaga ko igare rikomeza gutera imbere mu Rwanda, ntabwo dushaka ko bizima. Ari nayo mpamvu muri 2019 twari twatangije kurse ya Legacy Sakumi Anselme, yabaye ahitazamo Covid irahagarara, ariko uyu mwaka iragaruka, ikaba izaba ku itariki 26 z'ukwa karindwi. Ibyo rero akaba ari kimwe mu bikorwa turimo turakora mu guteza imbere umukino w'amagare. Imyiteguro irarimbanyije, ibigendanye reka mbyite ngo ibigendanye na administration byose twarabikoze. Ubu imihanda twamaze kuyibona, nubwo tutayitangaza aka kanya. So ibigendanye n'akazi, icyo nakwita pre-event, bimaze kuboneka. Abaterankunga barahari, bizabera muri Kigali. Ibyiciro birimo ni ibyiciro n'ubundi by'ababigize umwuga, nk'uko dusanzwe tubifite: Elite, Under 23, Junior na Cadet. Ku byiciro byombi abahungu n'abakobwa hakiyongeramo icyiciro cy'abamatere. N'ikindi cyiciro gishya nakwita ngo cyitwa Cycling for All.